twabanaga isoko ryaremye nkarire muzi itabi urumaje umuntu yanwa kane narunwaga iminota 10 ijisho ryarahiye akakanwa kari kuvuga ubutumwa ntarakira Yesu narinzi gushira isoni incuti nashiraga isoni kurusha abantu bazima n'abapfuye nashiraga isoni abagabo nkabaraza niyo wabaguri mwiza usana bikira Maria utari tonza amaraso ya Yesu nagutongaga amaraso ya gasamunyiga abantu benshi bantumaga sinavuga ngo ni bose abamwe babagarabo mu matorero mu badive mu barokore mu bagaturika ariko cyane imana yarambiye ngo muba zaburi nshya Iminsi nzamara ku isi ntago nyizi sindayimenya igihuzazira ntaca nzi ari kwica nkwisa birani kimwe uzarinda ubugingo bwanjye kugeza kwiherezo ryanjye kugira ifeza n'izahabu ibyo ni byiza kuri njye kubaho neza n'ibindi nabyo ni byiza kuri njye ariko hari icyo ngusaba uzandindira ubugingo kugeza ku iherezo ryanjye ababyumvishe haleluya imana nishimwe ndagira ngo abantu muri hano mumfashe gufashwa muri iyi minota ngiye gukoresha umfashe gufashwa ungurize ndi hani wanyu nuzi wacu nzakwishura ndabigusabye bibiliya yarambiye ngo umurimo wose werekeje hamaboko ukorana umwete mureke no gusenga tujya dusenga umwete kumva icy'Imana ivuga tubyumva umwete imana y'amahoro tugirire neza bibiliya yarambiye ngo ukorane ikiyemwe umwete gukoma amashuko mana umwete amina guhimbaza imana uhimbazanye umwete kuko nanone ijambo ryaravuze ngo imana yacu ni imana itagikiranirwa ngo yibagirwe imirimo no gutega amatwi izabiduhembera nimwongere mumvugire ngamina uyu muririmbyi yuzura umwuka rero simutindaho aravuga ngo imisa zamara ku isi ntaga yizi sinzi wawe iyo uzahamara nimbu yizi arakomeza aravuga ngo nta nubwo kugeza iyi saha arayimenye yavugaga mu gihe cye aravuga ngo igihe Yesu wacu twakurikiye azazira naco ntacazi amina haleluya ariko aravuga ngo ico nkwisabira ni kimwe yararebye asanga nta kindi cyaruta ubugingo aravuga ngo ariko hari ico ngusaba uzandindira ubugingo kugeza ku iherezo ryanje ugira icyifuzo muri iki gitondo cyo kubwira Yesu akurindira ubugingo kuko ubugingo ni ikinege ubugingo nibwo buzabona imana haleluya Yesu arindira abakobwa bateranye uyu munsi ubugingo Yesu arindira abasore bateranye uyu munsi ubugingo Yesu arindira abagabo n'abagore ubugingo sarindira abana batoya bacu ubugingo kugeza ku iherezo imana y'amahoro tugirire neza aravuga ngo kugira ifeza n'izahabu aravuga ngo yewe Yesu ibyo urabizi kari byiza kuri njye aravuga ngo kubaho neza ndetse n'ibindi nabyo muhumura Yesu arabizi kari byiza ariko password ni ukubwira Yesu akaturindira ubugingo imana nitugirire neza nari nabibwiye ndi umubyeyi Yesu yagiriye ubuntu ankura mu magana menshi y'abanyabyaha amuhagakiza ku buntu nta kiguzi muhaye njya nkunda gutanga ubuhamya numvishe babaza ngo mbese abanzi ni bande hari abashobora kuba barambonye kuri YouTube kuko naho iyo Yesu yankundiye ngasenga nkabyemererwa naho njya mpavugira Yesu abandi bashobora kuba abanzi mu mavuga butumwa nk'ahantu twahuriye ariko nshimye Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru kinshobaje kugerana hano kuri uyu musozi izina ryayo nirishimwe nababwiye ngo mvuka Musanze ariko ntuye i Kigali ndi muri uyu mugi kuko nta jambo Yesu ajya avuga ngo rihere ntuye mu Kigarama ku Gisozi niho nje nturutse imana y'amahoro tugirire neza ndi umubyeyi Yesu yakuye mu magana menshi nari mbivuze y'abanyabyaha amhagakiza ku buntu ni ngiye uri kubihamya ngo yakampaye ku buntu nta kiguzi muhaye
iyagakiza kaza kuba kagurwa amafaranga ndabarahiye ndi imbere yanyu n'imbere y'Imana kwa gakiza iyo kaza kugurwa amafaranga nta muntu wari kuzakangurisha ibi bintu byumve iyo umwana w'umuntu aza kuba yicara ku ntebe y'imbabazi akababarira abantu ibyaha uyu mureba Penina nta muntu wari kuzambabarira ariko ndashima Yesu ko yambabariye mama wanje yari yarasenze amaviya yarabaye nk'ayihene mbese yarasenze ku rwego yagize ibyapa nanga sinkovu ku mavi polisi zirafunga nge uyu zirananirwa ariko ibidashobokera abantu kumana bigira gute birashoboka birashoboka ko nawe amateka yawe yahinduka birashoboka umubabaro wawe wavamo ibyishimo birashoboka kuba warunaniwe ariko Yesu yahagera ukaruhuka Imana nishimwe Yesu wacu twakurikiye ndi umugabo wa guhamya kwa hageze bihinduka ni rudatetereza bamwisunze ni intwari mu ntambara ni rurangiza rwa burundu ni mumvugire ngamin nimba wumva ntacyo bitwaye haleluya arashoboye Yesu ariko nanga ntagashoboye arashoboye nimba utarunabyizi utanabyizera nje ndi guhamya ko Yesu wacu ashoboye hari impamvu tewayuzu uyu mwuka mu giheke aravuga ngo nshingiye ku byo nabonye aravuga ngo ndi umugabo wo guhamya ko ntahantu kure cyane habaho Imana yacu itakura umuntu ntahantu itagukura kanahita yawararirimba aravuga ngo irizabimba utoniri mungwa aravuga ngo ndi yasara mungwa ariko irizabimba utari gasigara ngo bakaritoranya mu bihuha ariko rikazame mbese ashimwe Imana yajyaga ikunda kubwira mama ikamubwira ngo Penina uriya ubona naho yagenda akagera ku mpera y'isi ukuboko kwanje kuzamusangayo Yesaya 59 ijambo ryarambwiye ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntabwo kwaheze Imana nishimwe ngo kunanirwa gukora no gutwikwiye Imana ntabwo kwapfuye baroko ngo kunanirwe kumva ugutwi kw'Imana kuracumva ibyacu bamwe bari kwati mbese ni ibiki yakoze reka mvuge ingingo z'ingenzi kuko mu minota mpawe kugira ngo tuze gukomezanya nabo mu iteraniro rya kabiri n'irya gatatu ntabwo nabivuga ngo mbirangize ibyo Yesu yakoze ni ibitangaza nawe hari ibyo yasize atarangije ariko n'umugabo nanje ndamwemera haleluya Yesu yankijije umwuga w'uburaya yankijije umwuga w'uburaya hari bari kwanga ibyo se birakomeye kuri njewe Yesu yankijije umwuga w'uburaya kuko umuririmbyi yaravuze ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe uhamye mu bandi ibyo yagukoreye yankijije uyu mwuga imbaraga za polisi zarananiwe imbaraga z'amasengesho arizo zisigaye zikukuza Imana ikora ibikomeye njyewe natangiye gukorera Satani mfite imyaka 14 Satani antwaza igitugu ankuye mu rugo rwa Gikristo mama ari umudiyakoni mu bative papa ari umukuru w'itorero mvuka mu muryango w'abandi 10 ndi umwana wa gatanu turi 9 umwe niwe wadukuwemo njyewe rero ntwazwa igitugu na Satani ndasamba na nshuti zanjye ku rwego nakoze uburaya barareba basanga hari revo ngezeho baranyamamaza abantu horera kuba perezida w'indaya nari perezida w'indaya ntago ndirata ibyo ndirata ubuntu Yesu yangiriye uwari perezida w'indaya ari we njewe uyu munsi ndi perezida w'icumba cy'amasengesho kuko nta jambo Imana igivuga ngo arihere haracyari ibyiringiro nsubiyemo kabiri ku igiti cyatemwe cyongera kigashibuka nimukomere urufatiro rw'Imana ruracyariho nsubiyemo ngo rwanditsweho Uwiteka azabe Imana irashoboye na nyuma ya zeri irakora Imana ikiza uburaya kuri urwo rwego ikibazo cyawe ntiyakinanirwa icyo wabuze ni ukwizera na hira cyakora ntijya yanurwa imvura iguye ntigisaza ngo yicumba akabantu ndabarahiye ni rurangiza rwa burundu arashoboye ankiza ubusinzi ku rwego rw'indengakamere Yesu kumukorera nje nta gihombo mfite kuko Dawidi we yuzuye umwuka aravuga ngo nibutse iminsi ya kera nkuramburiye amaboko iminsi ya kera sha ndi nzahare narapfuye mpagaze ndashima Yesu ujye ukura umuntu mu rupfu akamushyira mu buzima ahimbazwe ndi umusinzi w'amacupa 12 y'inzoga uku ni ukuri kwiyampamagaye nanywaga ikese mu masaha 4
mitsingi nanga primus wagaruka ugasanga ndayimaze nkagerekaho ni bura y'urumogi ndakubwiye ngo polisi zari zaramfunze zarananiwe uratekereza ko umuntu wanywa ku rumogi akanywa ikesa y'inzoga nka umva nkagerekaho n'ibindi biyobyabwenge nararwanaga isoko ryaremye nkarire muzi itabi urumogi umuntu yanywa kane narunwaga iminota 10 ijisho ryarahiye Yesu arashoboye ijisho ryarabaye nk'iryinyoni iri mu rusenda narakurebaga ukava mu nzira kukureba gusa ugahita umbwira utitambuka peni Yesu arashoboye aka kanwa kari kuvuga ubutumwa ntarakira Yesu narinzi gushira isoni nshuti nashiraga isoni kurusha abantu bazima n'abapfuye nashiraga isoni abagabo nk'abaraza n'abanyina abagore nk'abaraza n'abase umva nk'abakora mu moko nawe urabyumva hari byo ntavugira hakuruhimbi nashiraga isoni umuntu akiruka yikunka muri bitutsi akanwa kashiraga isoni karimo kuvuga ubutumwa mpera Yesu icubahiro haleluya natangiye abantu batarumva Yesu ariko mu minota ngiye kumara Yesu muramwumva arahari Yesu ashimwe cyane aracakora uko yarari keransubemo kabiri n'uyu munsi ni kwakira ni isaha itaragera Yesu arashoboye Yesu arashoboye atuza umutima nduwa musinzi ndi igisamba kizi gukuruza ipataramano ndyamanye n'umugabo uwinjiranaga amafaranga iwanjye ntiyasohokanaga nakuruzaga ipataramano nyine turi hariya turi muri harabwenge mu gukora ibyo abantu bakora nyine nuko ipataro nkayikuruza amano amafaranga yose nkayakuramo nkayahisha mu bisuku nari igisamba international nari igisambo 100% ipataro narangiza nkayisubizayo yahaguruka majije kwambaranga nyishuro yakora mu mufuka akayabura nawe urabyumva ni kompani na makofi rero Yesu arashoboye murambona mfite ibikovu ku munwa nubwo niteze ibindi ndabyikoreye ku maboko ngibi barampondaguraga sinumve nkavuga ngo butinze guca ngo nongere nje gusinda ariko Yesu arashoboye ndumurwanyi Imana ishimwe ndumucanzaratsi najyaga gucinzaratsi ku mupaka w'u Rwanda n'Ubuganda ahantu bita inyamicucu ku mupfumu bitaruyaga Yesu yandakoye nari mpfuye rubi mfite imyaka 16 kururi iyi foto ngatwari hene mu gitondo saa 10 butaraca nararaga inkera ndi mu byaha uyu munsi ndi kurara inkera nsenga Yesu arashoboye ihene nkayishira umupfumu akayirya ibikenya akayirya amatako inyama kazimara nkanu ya maso abakorera satani bari kurushwa n'ubusa nazanye ijambo rivuga ngo dore kubaho uwiteka gusa nibwo bwenge kandi kuva mu byano kujijuka Imana irashoboye nzi kuroga abagore ingo zigasenyuka nari umurozi wohereza imbaraga mu mwanya w'ibanga umugore igihe cyo kuba ku rugo rwe n'umugabo we agatinya urusenda nari mfite imbaraga za gishitani nzi gutera abagabo kwibura igihe cyo kuba ku ingo zabo ndi umurozi ushobora kukoherereza uburwayi bugufata munsi mu kirenge wakandagira ukagira ngo hari mama we ndababwiye ngo ibyaha byose muzi bibaho ku isi narabikoze ica ntakoze ni cyaco kuroga uburozi bwo tamika no gucuragura yo Yesu atampagakiza no gutamika nari kuzatamika gucuragura ni babandi barara batubyinira tutabatumiye yo Yesu atampagakiza no gucuragura nari kuzacuragura ariko na nyuma ya zero Yesu arakora arashowe Yesu naga ntagashoboye humura Yesu na bya bindi umaze gusengera arashoboye azabikora Imana nishimwe njyewe nzi kuroga imirima kutera ndaza kubivuga kubo turi bukomezanye nzi kuroga bacuruza inyatsi nzi kuroga umugabo nkamutera uruzerera kazerera mu bagora atashatse asize uwo yashatse nzi kuroga abana b'abakobwa ubu hari ibintu ntashobora kuvugira ha kuko Imana yarambwiye ngo ninjye ntanga n'ubuhamya njye ngiraho ngira ubwenge mbe nka Natani mujye musengesha umwuka iteka mumenye ngo ibitukuye byose ntago ari inyama ibyera byose ntago ari amata ibishashagirana byose si zahabu n'inyoni zose si inyange benshi ibi bintu ndi kubivuga nta muntu wigeze anciraho pressure ngo ngira ngo bivuge njyewe mwuka wera yangeze wamajije guhamagarwa ndavuga ngo reka mpamye mbwira abarozi ko bataroga ngo bageze ahanje mbwira abasambanye ko batasambana ngo bageze ahanje mbwira abajura mbwira abanyamoko ko kubaho uwiteka ari bwo bwenge
abenshi bankoreshaga kuko nje nari umukozi w'abarozi bamwe njya mbivuga ngo ariko se ngo uwo mwa uyu mwana ngo yagiye muri biri afite imyaka 14 13 agatangira kujya kuraguza no kuroga ngo abitewe n'iki ni igitugu satani yari yarantwaje abarozi bampa misiyo barambira batujye udukorera ariko imana ishimwe ko uyu munsi ndi umukozi wayo nakoreraga abarozi none ubundi gukorera imana ari imana sari n'abarozi igifite imbaraga n'iki izere iyo mana rero wewe byari bicitse ukavuga ngo uwandangira umuvuzi nanga umupfumu ngo najyayo Yesu wacu atakurengeye nta muntu wakurengera imana ishimwe abantu benshi bantumaga sinavuga ngo ni bose abamwe babagarabo mu matorero mu badive mu barokore mu bagaturika ariko cyane abasilamu ho niho rwari ruzingiye kuko njyewe najyaga kuroga bakambwira bati umuturage rumugongo mfite uburyo nshobora gutuma ihemba urudodo rw'umwambaro wawe nk'imigongo murwaye hano ariko muhumure mu minota numva mpawe ndasengera abantu kandi nabihana ndabasengera imana ikiza uburwayi imana ikiza ibyaha imana irira neza abantu bahanoshejemo imana ihindura ibyanze guhinduka reka mbabwire ngo iminsi bamyinshi ariko igahimwa n'umwe njyewe nazingiraga abakobwa iwabo ngo badashaka nkoresheje amaraso y'agasimba bitaga samunyiga nkagahiga abandi basinziriye mu bihuru mu buvumo ndi n'igiti kirekire kirimo imisumari ibiri ndi n'itoroshi cyaginze umva ndi n'igikapu mpetse mu mugongo kirimo icuma gityaye kirimo icupa ringana na litiro ngahiga agasamunyiga abataza ko agasimba kararwana karanuka imbwa yisha agasamunyiga niyo wayogesha homo ukayitera parufe ntishobora gushira umunuko ariko nje kubwe igitugu ngahiga agasamunyiga umukobwa rero bampayeho misi yo kumuroga niyo wabaguri mwiza usa nabikira Maria utari tonza amaraso ya Yesu nagutonganga amaraso ya gasamunyiga ndaje kugwicerekezo co gusenga ndagira ngo mbabwire mbabwije ukuri kwiyampamagaye utarasenga muri iki kinyejana rasengera gusengera no gusenga mwahitamo iki ariko aba bantu bari hano gusengera no gusenga mwahitamo iki imana iba imbaraga zo gusenga kuko ni mudasenga muzasengera kandi gusengera bizabavuna kurusha uko mwasenga urugero rufati gusengerera umuntu yamara gusinda akagukubita icupa urumva gusengera bitavuna se ariko iyo dusenze ibintu birahinduka imana iba imbaraga zo gusenga Yesu ashimwe 204 umuririmbyi wa mu gitabo yararirimbye ntago nabonye umwanya wo kuririmba aravuga ngo kwa kwingabo za satani zirakomeye aravuga ngo tudafite umwami Yesu uzagira gute baroko zaduhindura uko n'ukuri ariko aravuga ngo twebwe bakurikiye umucunguzi tumutumbire twizeye ubutware Yesu aravuga ngo ndaje nimukomere ko ndi kumwe namwe ninde wabashobora ndagutangarije ngo uri kumwe na Yesu ntacu umurasi yagutwara uri kumwe na Yesu ibiguhiga ntibyakubona uri kumwe haleluya bibiliya nanga umurimbyi aravuze ngo abari mu mababa y'Uwiteka nahise yahinduka twe turashinganye password ni ukugira gute ni ugusenga imana ibaha imbaraga rimwe umuntu arantuma arambwira ati ngiye kugutuma untwarira amarozi kwa runaka ku mupasiteri ndagira ngo bamwe banyumva kuri YouTube kwihererana ibyo bintu byarananiye ndavuga ngo noneho no kurira indege nkajya mu Burayi amatike ashobora kutaboneka ndavuga ngo hashimwe Yesu wazanye za chano akazana ama YouTube ubwo mba numva ko n'abari hanze bafite ibitero nkuko natwe turi mu Rwanda tubifite umuntu ampa anyemerera 200,000 ampa avance 80 reka mbabwira ariko hari ubwoko butarogeka antuma kujya kuroga pasiteri ubwo ndashogoshera nta uzapfata mwaye naramwaye aho nagiye kuroga ngasanga n'ubwoko butarogeka nkaba ninjiye muri kakanya ka Baraki na Baramu yamubwiye ngo bavume yahagarara habavuma ngo ahubwo akumva ari kubahesha umugisha akavuga ngo ninde wavuma w'Imana itavumye ninde warakarira uw'Imana itarakarari uko niko nabonye Imana itanga ingabo zipfa ku bwa pasiteri kubera ko yabanye n'Imana nk'uko bikwiriye nubana nayo ntutambika ibirenge ngakagurukamwo gashire mu byaha kandi ugashire mu byayo umva nubana n'Imana neza izatanga ingabo zipfe ku bwawe njyewe mwarabyumvishe ko nafatiwe ku idirisha n'ubuhamya burebure barasenze nanje nahawe misiyo imbaraga za misiyo yo kuroga zirapfa izo gusenga zigira imbaraga bamfatiye ku idirisha rya pasiteri we n'umugore barasenze batuye umurozi tumufashe mpiri ndimo kwihutabati izina ribohora izina rifite imbaraga basenze imbaraga y'impigi nari mfite iraceceka ijuru rifite impigi
impigi y'imena impigi y'abarozi ijuru rifite impigi y'imena impigi y'abarozi ikazi mu buzima bwawe bugakomeza ijuru rifite ipingu rijya rifata abajura rijya rifata abarozi ijuru rifite ipingu rirenze iryo polisi yambika abantu nafatiwe n'ipingu ry'ijuru kwa pasiteri kuko ari ubwoko butarogeka Yesu arashoboye ariko nanga ntagashoboye nimukomere urufatiro rw'Imana ruracyari nsubiyemo kabiri ngo rwanditswe ngo uwiteka azabe amateka maremare ndahafatirwa ariko nyine utaranigwa ngaramye baca umugani ngagira ko ijuru riri hafi barongera baca umugani ngo umuntu ajya amanika agati yicaye ariko yajya kukamanura akagira gutagahagarara kandi akaruta kandi kajya kakamira hari imbaraga nabonye zimiri zindi iyo satani aza kuba afite imbaraga uyu munsi mba nkimukorera ariko kuko Imana ifite imbaraga ziri hejuru n'ibintu byose uyu munsi ndi umukozi w'Imana muririmbye yaravuze ngo hejuru y'abami ndetse n'abatware hejuru y'abakomeye hejuru y'ibizima n'abamarayika hari Imana ikomeye haleluya Imana nishimwe ndayishimye rero kuko ari umukozi w'umuhanga hashimwe Yesu we wampamagaye nzakomeza uko Yesu azanshoboza kubana namwe nzajya ngenda mba ibice ibice by'ubu buhamya kandi ndabize Yesu ntaga ngeza ahantu rimwe ngo birangiriraho ahubwo ubu turakomezanya Yesu ashimwe no kubandi bakeneye ibisobanuro tuzajya dukomezanya Imana irashoboye mubyumve ko kure Yesu ntahatagukura ntanakura atakugeza arashoboye ntagashoboye nzababwira nuko nahamagawe urumva ubuhamya ntanga amasaha 12 ari ingingo z'ingenzi iyo mvuze ubuhamya bwanje ku buryo burambuye butwara iminsi 7 umunsi wa 8 ukaba w'ijambo mwabibonye ko mfite na bibiliya ndetse njangira n'indirimbo ubu ngenzi gusoma no kwandika ntarigeze niga mu gihe cyose natwajwe igitugu na satani sinigeze niga ariko majeje guhamagarwa Imana inkiza ubujiji impubumenyi ubu ndasoma nkandika ico ntabasha kwandika nico ngereza ariko kugisoma ndagisoma aho bibaye ngombwa ko njya mu bihugu Uganda Kenya kuko ari ngirirwa umugisha nkavuga y'ubutumwa ha muntu nyobora icapa ndagisoma nkamenya ngo kiranyerekeza hanga nkigeza aho ngomba kujya kubera ubwenge ijuru ryampaye Imana ikiza ubujije gatanga ubumenyi irashoboye nanga ntagishoboye Yesu ahimbazwe nari nibeshe ndi kugendera kuri ya saha ariko ndi kubona nagira ngo ntagiri kugiye Imana itugirire neza reka nkoresha igihe ndabona hasigaye iminota mike rero mwamajije kubyumva mwanyumvishe ko hari aho Yesu yankuye mwanabyumvishije ko hari ahangejeje birashoboka ko hari ibintu byagutwajwe igitugu kubireka bikakunanira ariko uyu munsi natwe turahari nk'abantu Yesu yahamagaye nk'abafasha b'Imana muri iki gihe kugira ngo dusengere abantu waba uri hano ufite ibyakunaniye si ngombwa ngo ubisubiremo ngo uvuge ngo nakoraga ibi ngo nakoraga ibi ahubwo urahaguruka ku maguru yawe abiri kuko umurimbyi aravuze ngo nta kindi gihesha gukiranuka kuba mu isi cyangwa mu ijuru ngo kereka kwizera ko wogejwe n'amaraso ya Yesu amina haleluya aravuga ngo wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso niwumva warogejwe na Yesu ugatunganywa n'amaraso ye Yesu yarakuhagije amaraso ukumva imyambaro yawe yera ukomeze wicarire ariko niwumva utarogejwe na Yesu wagenda gufite Yesu wo kumunwa atari muri wowe haguruke ngusengere Imana yarambwiye ngo mbwire abantu ngo bakizwe abantu babarewe ndetse naho batakureba ukizwe Imana yarambwiye ngo muba abakristo badahindurwa n'ibihe tube mu nyumva ariko yemwe mureka tuba abakristo badahindurwa n'ibihe mu nyumve kuko ibihe bihindutse n'abantu barahinduka umuntu wumva atarogejwe na Yesu neza nkuko bikwiri haguruka ngusengere Imana haguruka dusengane Imana umuntu wumva hari ibyo ashaka gusezerera wabyumvishe ko njyewe nakoze ibyaha byose kuroga gusambana kwiba kuraguza amoko kubesha uyu munsi hari abantu bari hano batunza amoko muri bo akaba afite uwo yashingira n'uwatashingira sindi buvuge byinshi iri teraniro nimba harimo abantu batsinzwe muhaguruke dusenga Imana nimara gusengera bihanye ndasengera abarwayi kirazira rero kwanga kwihana ibyaha navuga ku barwayi ugahaguruka kuko njyewe mfite ibihamya uyu mureba nakize indwara ya sida sida nayirwaye imyaka 8 inyicira umugabo yapimaga 105 apfa afite ibiro 16 18 ari uruhu n'amagufa Yesu kiza sida ntago yananirwa ikibazo ndavuze ngo haguruka ku kintu umva kiri kugucira urubanza wumva ka kanya impande ivuze utasanganira Yesu haguruka tugusengere ni wumva ntabyo wiyicarira nimpamagara bo gukira indwara kuko ni muri iyi minota nsigaje ntuze guhaguruka kuko nimba udashaka gukira indwara gukira ibyaha ni indwara uyigumanire haguruka dusenga Imana
hasigaye iminota 5 yanje Imana ibahereza umugisha ubu mwese mwogejwe n'amaraso Yesu akuyera umugisha nengiye gukaraba Yesu ahereza umugisha abantu bumva batsinzwe Bibiliya yaravuze ngo nitwibwira ko nta cyaha dufite tuzaba twishutse rwose kandi ngukuri kuzaba kutari muri twe ariko nitwatura tukabireka Imana niyo yo kutubabarira mwatambuka mukaza ahangaha abantu bakireye Yesu umwami n'umukiza ari ubwa mbere mutambuka muza abandi mwaguye mugasubira inyuma mukumva mwaciri urubanza muraca bugufaho muhagaze ariko abandi tambuka usibye ko namwe nta kibazo mwaza mugapfukama tukabasengera bira yaravuze ngo twaturi ibyaha byacu Yakobo 5:16 ngo twaturi ibyaha byacu kugira ngo dukizwe kandi dusabirane ngo kuko gusenga kumukiranutse ariko muri hanora mu minota 3 nsigaje muri hano gusenga kumukiranutse kugira umumaro mwinshi yo yasenganye umwete ntaga ibyaha ufite ibyaha nta mwete wasengana kadusengera mwebwe muri mu ntebe mwumve ko namwe mwakimba bazizimana akomereza amaboko atentebutse ikomeza amavi yanya sukuma imana isubiza abantu ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi basengere sengera abantu mana ishobora byose ufite imbaraga zikura mu rupfu zigashyira mu buzima ufite imbaraga zikuraho ibyaha zigatanga agakiza muri iteraniro havugiwemo ijambo ryawe bashiki bacu batsinzwe n'ijambo ryawe Beze kandi ubatunganye uhereye uyu mwanya batangire kugirana ubucuti nawe uhereye uyu mwanya babe abana bawe uhereye uyu mwanya batangire kumva umunezero uvuye kuri wowe uhereye uyu mwanya ubabohore turagushimiye mana dusengeye iteraniro ryose hari abandi bakumenye ariko bacika intege bajya mu byaha bitandukanye turabasengeye imbaraga zawe nizibahe ubuzima imbaraga zawe nizibakureho ibyaha reka imbaraga z'Imana zikora imirimo n'ibitangaza muri iteraniro umwuka wera agende ahatari ubuzima ahashyira ubuzima turagushimiye tugukomera mu mashyi uri Imana ibohora abantu bakabohoka oh haleluya Ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Reka dusengera abarwayi bari muri iteraniro uburwayi bwananiranye ubugufashe mu minsi mike ahuri nimba wumva urwaye haguruka dusenge kuko ntahagaraho gupfira ahubwo naho gukirira nimba hari n'undi urwaye mwizerere uhaguruke kuko Bibiliya yaravuze ngo yemwe abarushe mwese n'abaremerewe nimuze musanga Yesu abaruhure uri Imana y'imbaraga nyinshi uri Imana yambaye icubahiro no gukomera uri Imana ikinga ntiyagira ukingura uri Imana ikingura ntiyagira ukinga Uri Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo aba bantu baba barahagurutse batsinzwe mu mutima bamwe bagusabye imbabazi ariko iki cyiciro gihagurutse nico kugira ngo bakize uburwayi wakirije nyirabukwa Petero ubuganga uwo muri impumyi bari toramayo utora kwa ni impumyi rero uri Imana ikora yazuye Lazaro uzura agakobwa ka Yayiro aba barwayi rero mpamagaye ikiganza chawe chakindi wakwajeje kuri nyirabukwa Petero arwaye ubuganga agakira ikiganza chawe nikibakoreho mpamagaye farumasi yo mwijuru iri mu rushinge rutaryana irimo ikinini kidasharira niyururukire kubavura urakoze amaraso yawe agenda mu mitsi agenda mu magufa agenda mu nyama agenda mu misokoro ubakize uburwayi wiheshe icubahiro kuko baryamye kwa muganga barwaye ibitanda bajyamye ntibyagushima ariko bakijije bagushima baramutse bapfuye ibitura baryamyemo ntibyagushima ariko bakijije bagushima urakoze ko mbona ubakijije kandi kutanze amagara mazima akanwa kaba barwayi ukabukaremeye ishimwe tugukomeye amashi tukuvugirije impundu icubahiro nicaye ni mu izina rya Yesu amen mwakire gukira mu izina rya Yesu
ya kera kuramburiye amaboko imisi ya kera Yesu we arega nubwo abantu bari kuncecekesha ngo nindekera aho barumvishe ariko ntago nzaceceka nibutse imisi ya kera ndu umusamba nyikururwa rwego nibutse imisi ya kera ndu umusinzi usinda urumagi na kanyanga na za kambuca ngasinda nkarwana isoko ryaremye nkarira muza ndabyibutse akakanwa kari kukuvugira kashira gisoni ndabyibutse none uyu munsi kari kukuvugira ndagushimye uri imana ifite imbaraga ndagushimye iyo uvuze biraba kandi utegetse birakomera mwe kugira ngo ibi bintu ni igipindi imana yakira kora uzayiguma imbere mama wanje yari yarasenze amavi yarabaye nk'ihene polisi zari zaramfunze zarananiwe ariko bidashobokera abantu ku mana birashoboka ndashima Yesu wampaye agakiza ndashima Yesu wankijije uyu munsi ntago nkibarwa mu ndaya n'abasinzi basigaye batesha polisi naribe umutwe mpana ishimwe ko navuyemo ko nge ntari mu batesha iki gihugu umutwe ko ntari mu bahagaritse umutima abayobozi mana ndagushimye ndi kuri iyi cano ko wampamagaye ora sikinini wa twakuvota ukajya hehe kwari wowe ufite amagambo meza twakuvota ukajya hehe Yesu zaburi nshya ndajishiye bugufi mbere yawe umutima umenetse Aleluya, aleluya, aleluya. Ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndavuze ngo amahoro y'Imana nabane namwe. Nge uri imbere yanyu basuhuje. Amazina nitwa Nyiramugisha Penina. Mvuka mu karere ka Musanze, intara na Majaruguru. Ndi umukristo mu itorero rya Deperi, ndi umuvuga butumwa bwiza. Ndi umutanga buhamya bwaho Yesu yankuye nahangejeje ndi umugenzi uje mu gihugu cy'umwijuru ndashima Yesu ndi umubyeyi w'abana bane mfite umuhungu umwe n'abakobwa batatu ndashima Yesu ko yampaye n'urubyaro izina rye nirihabwe icyubahiro birashoboka ko ari ubwa mbere kuri iyi cano wenda abantu mwaba munkurikiye ariko ku zindi cano ndahari ndi wa mugore Yesu yagiriye neza ndi wa mugore Yesu yakuye mu magana menshi y'abanyabyaha akampagakiza ku buntu nta kiguzi muhaye ahabwe icubahiro rero njya nkunda kuvuga ngo nta kure cyane habaho Imana yacu itakura umuntu nta nakure itakugeza nje hano rero kuri iyi cano ngo nongere namamaze Yesu ndaje ngo dufatanye wowe ugiye kunkurikirana ufashwe mu izina rya Yesu kandi uhindurwe n'iri jambo mbere yuko tu dukomeza reka dusenga Imana Mana data twese wo mwijuru Imana ifite ubutware kandi Imana ifite ubushobozi Imana y'imbaraga nyinshi Imana yambaye icubahiro no gukomera uri Imana ikinga ntihagira ukingura uri Imana ikingura ntihagira ukinga uri Imana irambura ukuboko ntihagira uguhina uri ndiho kandi uzahoraho ubereye mwiza abagutegereje sina ryawe nirishimwe waravuze ngo nidusaba tuzahabwa waravuze ngo nidushaka tuzabona kandi nidukomanga ku rugi tuzakingurirwa ndahageze rero icubahiro cyawe nicururuke ndahageze kuri iyi cano mpamagaye ubwami bwawe ngo nibuze mpamagaye ubutatu butagatifu mpamagaye Imana n'umwana n'umwuka wera Haleluya kugira ngo byururuke biganze kandi bitegeke nsenge imitima igiye kunkurikirana nsenge amatwi agiye kunyumva ibyo ngiye kubabwira bye guca mu gutwi kumwe ngo bihinguke mukundi ahubwo bishinga imizi mu mitima yabo bizababera impamba bizababera urwego bizababera agakiza kazabageza mu bwami bwawe urakoze rero singutotesheje amagambo ndakuraritse ngo uzubane nanje icubahiro cyawe kingote nzamurira ibendera ryo kunesha kuko ngiye kubwira isi yose ibibubaka kandi bibahindurira ubugingo ndetse n'umubiri utegeka byose bikumvire mu izina rya Yesu Kristo amen
Ya nabibwiye ndi pene na nyiramugisha mbere yuko ntanga ubuhamya hano hari umuririmbyi nkunda cyane no muririmbyi wa gatanu mu ndirimbo z'agakiza yuzu uyu mwuka aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga reka tumuririmbe ndi mu bantu batazibagirwa nawe kubyo ugiye kumva ntuzibagirwe kubyo Imana igiye kugukorera no kugukoresha ntuzibagirwe kwibagirwa ni indwara kandi kwibagirwa biragatsindwa katuririmbe mu izina rya Yesu ndashima Yesu ko yanyigishije no gusoma no kwandika ntarigeze niga ubwo nabwo nubuhamya ndaza kubivugaho kuko Imana yacu ibasha gukora ngo cyane ibiruta ibyo twibwira nanga si birenze ibyo tuyisaba tuze kugendana rero no muririmbyi wa gatanu mu ndirimbo z'agakiza sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri njye none mu mutima wanjye huzuye ishimwe nshimira umukiza wanjye nigitangaza nigitangaza kuko nahawa agakiza ku buntu nigitangaza tangaza nge munyabyaha nahawagakiza haleluya nigitangaza kuko nahawagakiza ku buntu nigitangaza nge munyabyaha nahawagakiza mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranije mu ngombe incuti ye narabohowe nzamuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye nigitangaza kuko nahawagakiza ku buntu nigitangaza nge munya byaha nahawagakiza haleluya nigitangaza kuko nahawagakiza ku buntu nigitangaza nge munyabyaha nahawagakiza kuko yamfiriye ku musaraba ngo umutima n'umubiri bikizwe urukundo n'ubuntu butangaje byatumye yitangira umunyabyaha nigitangaza kuko nahawagakiza ku buntu nigitangaza nge munyabyaha nahawa gakiza namanukiwe n'umwuka w'Imana anyuzuza mu rukundo runkwiye nuzuye impundu mu mutima wanjye ambatirisha imbaraga z'ijuru nigitangaza kuko nahawagakiza ku buntu nigitangaza nge munyabyaha nahawagakiza nigitangaza kuko nahawagakiza ku buntu nigitangaza nge munyabyaha nahawagakiza haleluya Imana ishimwe uyu muririmbyi yose uyu mwuka ndamukunda yararirimbye mba numva indirimbo ya gatanu ari nkanje wakayiririmbye nshuti zanjye mwagiye munkurikirana n'abandi munkurikiranye kuri iyi cano ni igitangaza nanjye nyirabyo ndabyivugiye kuko nahawe agakiza ku buntu Imana ishimwe ni igitangaza njye w'umunyabyaha nahawe agakiza aravuga ngo mu magana menshi y'abanyabyaha haleluya Yesu yantoranijemo atoranya njye peni n'utaruzwi arantoranya ngo mbe incuti ye narabohowe nzamuririmbira niko uyu muririmbyi yavuze
nanje akamvuge ko nabohowe narabohowe n'ukuri nzaririmbira Yesu zaburi nyinshi ziri mu mutima wanjye uyu muririmbyi kuri gatatu aravuga ngo kwako yamfiriye ku musaraba ngo umutima n'umubiri bikizwe Imana ishimwe aravuga ngo urukundo n'ubuntu bitangaje ibyo ngibyo byatumye Yesu yitangira umunyabyaha Imana ishimwe ko muwa yitangiye nanjye ndimo Imana ishimwe ko muwa yaviriye amaraso nanjye ndimo Imana ishimwe ko muwa Yesu yakubitiwe nanjye ndimo Imana ishimwe umunyabyaha nahawe agakiza hari igihe nabivuga ntuhita ubyumva ariko ndaje mbikubwire nubwo ngenda mbivuga henshi ariko nubwo mbivuga ahantu hatandukanye n'igihe ngo mbisubiremo kuko sinigeze ndambirwa ndi mu byaha nakoreye Satani nshishikaye mukorera amanywa na nijoro no gukorera Yesu ndashishikaye ni igitangaza ariko kuko nahawe agakiza ku buntu Imana yacu nihabwe icubahiro umuririmbyi yuzura umwuka aririmba igitero cya kane haravuga ngo namanukiwe n'umwuka w'Imana ngo anyuzuzamo urukundo runkwiye arangije aravuga ngo nuzuye impundu mu mutima wanjye Imana ishimwe ko Yesu yambatirishije imbaraga z'ijuru Imana ishimwe ko yambatirishije imbaraga z'ijuru ni igitangaza njye w'umunyabyaha nawe agakiza umwuka w'Imana yaramanukiye anyemeza ibyaha uyu mwuka aho yageze uwari igisambo cya burundu polisi zarananiwe ayazabo Imana yacu irashoboye aribuzana niwe imbaraga z'Imana iyo zihageze zihindura ibintu Imana yacu rero irakora Imana yacu irashoboye Imana yacu igibasha gukora cyane ibiruta iby'umuntu yibwira iyi Imana twakurikiye iyi Imana turi imbere igibasha kunyuranya amaboko oh haleluya iyi Imana twizeye igibwira umuntu ngo abeho akabaho Imana ishimwe ko yamuhagakiza rero ni igitangaza kuko nahawe agakiza ku buntu ni igitangaza njye w'umunyabyaha nawe agakiza Imana y'amahoro nibagirire neza tujye gusoma ijambo kuko nasomye ku rupapuro rwa mbere rwa Bible ijambo Bibiliya irambwira ngo abantu bikigiye bakeneye ijambo abantu bakeneye ijambo kandi n'ukuri nubwo abantu bajya birengagiza gusoma ijambo ry'Imana abandi bakumva bibateye ubute reka nkubwira aho umuntu ataguhumuriza iyo uri kumwe n'ijambo rijya riguhumuriza kenshi nagiye mbona nkizwa igihe nari ntangiye gukizwa inshuti zimvaho ababyeyi bamvaho abo numvaga abandi ruhande bamvaho ariko ndambuye Bibiliya njya nkuramo amagambo menshi amuhumuriza ijambo ryarambwiye ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro ni kumuri imbyambwi ndagushishikariza kujya usoma ijambo ndagushishikariza kujya uririmba umwami Imana rero yampaye ijambo nubwo nashinje gutanga ubuhamya ariko mfite n'ijambo ndashima Yesu nababwiye ngo nzi gusoma no kwandika ntarigeze niga reka dusome ijambo ry'Imana Imana yansize ku mutima bitewe n'iminota ndi bumare imbere yanyu reka dusome ijambo ntaza no kuvuga ko ndibuze gutanga ubuhamya nkavuga ko ndasoma n'ijambo bikaza kurangira ntabahaye ijambo Imana yansize ku mutima tugiye gusoma Abaroma 13 umurongo wa 12 igitabo cy'Abaroma igice cya 13 umurongo wa 11 tugendane birashoboka yuko waba unkurikiranye wicaye mu rugo nanga suri mu kazi ariko nubwo utarabona umwanya wo guhita dukomezanya kuri iri jambo ni ijambo riri mu Baroma igice cya 13 umurongo wawo wa 11 reka dusome mu izina rya Yesu titre y'ijambo iravuze ngo kuba maso titre y'ijambo iratubwiye ngo kuba maso umurongo wa 11 ijambo riravuze ngo nuko muje mugenza mutyo yuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye ijoro rirakuze burenda guca nuko twiyambure imirimo y'umwijima kwambare intwaro z'umuco tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu muco tutagira ibiganiro bibi tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu muco tutagira ibiganiro bibi tudasinda tudasambana tudakora iby'isoni nke tudatongana kandi tutagira ishari ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo
ibone uko ikora ibyo yifuza mwakire neza ijambo ry'Imana iri ni ijambo Imana yampaye ni ijambo ry'umunsi ni impamba y'uyu munsi titire y'ijambo Abefeso pirito Abaroma igice cya 13 umurongo wa 11 umutwa w'ijambo nanga titire haravuze ngo nukuba maso ndagira ngo ube maso mu byo ugiye kumva ndagira ngo mu byo uzumva ube maso ijambo riravuze ngo nuko mujye mugenza mucyo nuko muje mugenza mucyo ngo kuko muzi uko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose ijambo riravuze ngo turagakiza kacu karatwegereye ngo kuruta igihe twizere ijambo riravuze ngo ijoro rirakuze burenda guca ngo nuko mwiyambure imirimo y'umwijima ngo mwambare intwaro z'umuco ijambo riravuze ngo mugenda n'ingeso nziza nk'abantu bagendera mu muco sibyo yemwe ngo mudasinda mudasambana mudakora ibyisoni nke mudatongana kandi riratubwiye ngo tutagira ishari ubujijwe kugira ishari abantu muri iyi minsi ishari rirabije kandi reka mbivuga kuko ari ijambo ribivuze reka mbabwire ishari ni mwene nyina w'umwicanyi ni mwene nyina w'umwicanyi umuntu akabona mugenzi wateye imbere Imana iramuzamuye imuhinduriye amateka ahawe promotion mu kazi yarangiza ishari rikamurenga ariko Bibiliya iratubwiye ngo hano n'ubuhanuzi butavangi ahari yaza kuba ari peni n'ubivugishije uyu munwa wari kuvuga uti nibi murimo dore ko ngira byinshi ndi n'ikimenyetso kigirwaho impaka ndi ishano ritangaza benshi ariko si peni n'ubivuze ni ijambo ry'Imana riravuze ngo tutagira ishari tudasinda tudasambana tudatongana tudakora ibyisoni kandi ngo ntiduhurwaho imibiri yacu ngo ikore ibyo yifuza ubushijwe guhurwaho umubiri wawe urawutegeka uri responsable ku buzima bwawe ni wowe ugomba kuwutegeka ntangariza abacu bankurikiranye ahangaha bajya babwira Imana ngo mana nawe urabibona ko byanze umuntu akabwira Imana ngo igire nje nyumvira we igire nje se nkawe mana uri nkanje ubu ngubu ko iki wagishobora ijambo ryaravuze ngo tuneshe amina haleluya kandi ibyo ngibyirimo kubwira Imana ngo niyigire wowe ngo birakuyobe nibyo koko birakuyobeye nibyo koko biradogeye ariko reka mvuga ngo hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana hejuru y'imbaraga z'ibyo ngibyo bitumye ubwira Imana ngo niyigire wowe hejuru y'ibyo ngibyo ubona bihagaze nk'umusozi reka nkubwira ngo niwizera Yesu azabihindura ibibaya ibyo bimeze nk'imisozi Yesu azabihindura ibibaya Yesu ajyaringaniza ibitaringaniye haleluya Imana yacu ibasha gukora cyane ibiruta ibyo twibwira ijambo ryarambwiye ngo urufatiro rw'Imana ruracyariho rwanditswe ngo Uwiteka azabe nubwo bimeze bityo nshuti yanjye nubwo bidogeye nubwo bikomeye nubwo ubuzinzira nubwo ubuzicerekezo ariko bidashobokera abantu ku Mana birashoboka ariko twari ku ijambo rivuga ngo tutagira ishari tudasinda tudasambana ngenda shima Yesu kwa muri ibyo byose Bibiliya irimo kutubwira nubwo nkiri mwisi ndacagwaguza ndacafasha igihe mu ntambara ariko ndashima Yesu kwa ari byase sezereye uko mumbona ukuri mbabwira n'ukuri kandi ku bantu bagiye bankurikirana burya ntihagira umuntu uzajya ntekerereza ico ntakubwiye ntago mba ngifite nge singira ishari Yesu niweho ndi imbere nawe urabizi iyo mugenzi wanje nge ku giti canje ateye imbere nkabona ko ari Imana ikoze mpita nizera aho nihereye nkuzura n'umwuka wera nkavuga nti nyamara ikoze icuriya ni canje izagikora mutagira ishari data twese abagirire neza mutagira ishari arega nubwo ndu mutanga buhamya waho Yesu yankuye ariko ndi numuhanuzi ndi kukureba ryarakwishe niyo mwene satabaywe ugenda ukarira marira ukayicisha amashuka ariko tutagira ishari tutagira ibiganiro bibi tudasinda ndababona yuko mwishwe n'inzoga harya abantu muri iminsi bamaze iminsi bitwaza ngo impamvu twavuye ngo twavuye mu byizerwa ngo impamvu twaguye ngo ni covid covid yaje ari ishuri ry'Imana covid yaje ari pimosi covid yaje ari igipimo ahubwo wowe wabyitwaye mute reka mbwira abari kubeshera covid ngo niyo yabateye kugwa barasinda barasambana ntagariyo reka mbabwize ukuri nk'uko kuri mwari musanzwe mwaraguye
ahubwo ni mwezwe nongere mbabwira ngo imana yacu iracicaye ku ntebe y'imbabazi imana iracababarira iyambabariye nawe yakubabarira garukira ugeze nchuti yanje we hindukira vuba kuko ugiye gusigara warayobye ndagira ngo nongere nkubwire ngo nje kukuyobora nje kukubwira ko kubaho uwiteka gusa ari bwo bwenge kandi kuva mu byari ko kujijuka nge rero Yesu yangiriye neza nise gwenda vuga ngo abantu benshi bajya bankurikirana abantu benshi ku ma YouTube ku mboga zitandukanye hari nabo tubana ku magurupe njya nigisha ijambo ry'Imana ariko nje Yesu yandokoye nari mpfuye rubi Yesu yantabaye narindushe ndashima Yesu wankije umwuga w'uburayi narindaya ijana ku ijana ndindaya ishobora gusambana n'abagabo 10 ku munsi nta bantu bajya bapfa kubyemera ariko iyo nagirirwaga umugisha abo bagabo bakaboneka kuko narindaya bigize umwuga nasambanaga nabo nimba narasambanaga rero cishikaye uyu munsi nkwiriye gukorera n'Imana cishikaye ndashima Yesu uje utanga agakiza ku buntu muri iyi misa hari abantu bambwiye bati none sera uracatanga ubuhamya ko ari indaya nti cyane uracatanga ubuhamya ko wasinda gukanga amacupa 10 nti cyane uyu munsi hari abakurenze bati ibyo rero byavuye kuri pose igihe wavuje atobwo bwira Imana ikukorera ibindi bisha iguhindurira amateka uje utanga ubundi buhamya ati kuko igihe wabivugiye twarabyumvisha ati n'isi yose yarakumvisha ndababwira ni ngiye nabwiye Yesu ko ntazaceceka naramubwiye ngo nzamuvugira imvurigwa izuba riva nambaye ubusa nariye nabwiye Yesu ngo nzamukorera nzabwira abantu ubutwaragira naravuze ngo ninandeka Imana ikampa kurama kugeza igihe nzamerera imvi nzabwira nabi igihe ngeze mu butwari Yesu agira na ca gihe nanyongerera kubaho ngendera ku kabando narunamirije nzabwira abakecuru ndi kumwe nabo ubutwari Yesu agira gukiranuka kwanje ndagukomeje nzarinda mfa ntikuyeho kubinyanga mugayo Imana yampaye agakiza ntago nzat Tesha gaciri byayo Imana yantabaye ntago nayipfusha ubusa irashoboye Imana yampaga gakiza irashoboye ni igitangaza kuko nahawe agakiza ku buntu nshobora kuba nayiririmbye n'ubyumve Yesu yandokoye nari mpfuye rubi nanywaga macupi 10 nanga 12 y'inzoga Yesu warakoze ndu musinzi wabura umusinzi unkurikiranye wanaziraayemo uri no kuzinkwana n'isaha ariko reka nkubwire nti wazinkwa ngugeza hanje garukiraho muvandi garukiraho ngaho ijambo ryarambwiye ngo vino n'umukobanyi inzoga zirakubaganisha kandi ushukwa nazo ntagagira ubwenge ubwo rero nimbuzi ko ukeneye ubwenge va muri ibyo ngibyo reka kwidoroga ngo nibwuri businzire ngo biragucanze hari abantu bafite ibirenze byawe uyu munsi batatakaje Kristo ariko we waramutakaje byarakuyobeye uravuga ngo mbivuyemo reka nkubwire ngo ubugingo ni ikinege reka nkubwire ngo yewe umuntu wese azamurika ibyo yakoze imbere y'Imana reka nkubwire hari 2007 bitarapfukamira bayari nta kintu byabwira Imana utayikore ndikubwira wowe wayivumburiye ndikubwira wowe wavuze ngo ntitabara Imana yakira tabara oh Jezimo Imana yakira tabara Gemeno guide zoso wa yamando Imana yakira tabara ni Imana yimba iratabara wowe icyo wabuze ni ukwizera Bibiliya yarambwiye ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka gusa ibindi tuzabyongererwa ntabwo ikibazo ari Imana yavuze ntikore ahubwo ikibazo ni wowe kuko aho yagusize siri kugusanga aho mwavuganiye ntabwo ariho muruguhurira warabivanze nayirangije iravuga iti kamparikiraha naramuka avuye mu byarimo nzamwiyereka burya yanze kugutabara uri muri Bibiliya kuko Imana yacize ubwenge yararebye iravuga iti nimutabarira muri iki cyaha azakomeza bikora avuga ati no mu bya Imana iratabara nongera nkubwire wowe waje muri uyu murimo wakurikiye abantu uvuga ngo reka ndebe ko ibyanje bihinduka ukaza uzanwe n'abandi uzi ngo kwa Yesu biranagana ndaguhakaniye reka da ntago binagana iyi nzira iraruhije kuyinyuramo ni ukwiyemeza kuyinyuramo ni uguharamagara iyi nzira kuyinyuramo ni ugukina ntago ari ugukina pirito mumbabarire mvuze ngo ni ugukina kuyinyuramo ntago ari ugukina Umuririmbyi yaravuze ngo inzira tuvuga ngo ni inzira yo kwe abanduye imitima yaravuze ngo ntago bazayinyuramo ariko aravuga ngo abagenda naho baba ari abaswa ntago bazayiyo bandafashijwe haleluya inzira izitwa inzira yo kwera no gukiranuka Imana y'amahoro ni himbazwe Imana y'amahoro ni ishirwe hejuru ndashima Yesu mbwire babandi rero bumvaga ko bazaza babicakira bakaba barabibuze bagasubirayo n'ubundi mwari mwaraje mutaje reka mbabwire umugisha
umugisha w'Imana uba mu mahwa Imana iyo yavuganye nawe ico mpumurije rata mpumurije abantu bakitegereje iracagufitiye icizere nawe ukomeza uyikigirire reka nkubwire naho yababaza umuntu ndu umugabo wo kubihamya Imana twakurikiye Imana turi imbere naho yababaza umuntu igihe kiragereka mugirira ibambe ndaje mbabwira ukuntu yangiriye imbabazi nagiye mvugana nayo ikambwira iti nzagutabara burya nzayayo nukuri yabwiye kuro muri Yesaya 45 iramubwira ngo kuro we nzakuje imbere ataringaniye nzaharinganiza iramubwira ngo nzamenagura ibisa n'inzugi z'imiringa ibwira kuro ngo kandi ibihindirizo by'ibyuma nzabicamo kabiri iramubwira ngo nzakenyuruza abami nzagukenyeza iramubwira ngo kuro amarembo yawe ntazugarirwa Imana ishimwe igikenyuruza abami ikadukenyeza haleluya hari impamvu yabwiye kuro ayo magambo kuro yarafitanye ubumwe n'Imana mbese mumeranya gute muri iyi minsi kugira ngo igira bikenyuruza igukenyeze iramubwira ngo nzaga ubutunzi muri mu mwijima mwabyumvishe yavuze nzanyinshi iramubwira ngo iburasirazu ni burengerazu bazamenya ko ndi Imana yawe iyo ngiyo yasezeranije kuro n'uyiguma imbere ntago izakuvanira amaho ha Yesu ushimwe ndabizi njya mbibwira abantu iyo ariyo yagukereje igihe kigeze iragutegera yitinze kugutabara ariyo mwavuganye iyije igishiramo n'indishi z'akababaro Imana igitanga indishi z'akababaro nanjye niceye mu mujyi wa Kigali n'ukuri kuko nta jambo Imana igivuga ngo rihere yarambwiraga iti nzagutuza I Kigali nzakugirira neza ngashaka inzira nkazibura ariko ayi inzira yawe igarukiye ayi inzira zacu zigarukiye izi Imana ziraza zigakora ndagushimye Yesu kuko nta jambo ryuvuga ngo rihere ibwira kuro ngo nzakugirira gutya nzakugirira gutya Imana birangira igize gute isohoreje kuri cyo yamubwiye nawe niyo mwavuganye komeza uyitegereze reka mbabwira ijambo ryarambwiye ngo mu mahanga yose uyuba agakora ibyo gukiranuka Imana iramweme ijambo rikongera rikambwira ngo icyakora tuzahabwa imbaraga umwuka wera ngo natumanukira ijambo rikambwira ngo tuzaba abagabo haleluya baguhamya Yesu hose Yerusalemu Salemu, Isamaria, Iyudaya, ndetse no kumera yisi. Umva n'uyikorera ukayikorera ibyishaka izaguha ubutware bwo kuba umugabo. Amina. Nubwo waba unkurikiranye uri umugore nanga uri umukobwa izaguha ubutware bwo kuba umugabo uyihamye. Ubu nanjye ndi umugabo muri Kristo. Nubwo mubona ndi umugore ariko ndi umugabo muri Kristo. Ndi umugabo uri guhamya ibyo Yesu yankoreye. Ndabyibutse. Dawidi yuzura umwuka aravuga ngo nibutse imisi. Kuduhumuriza kandi twari twihebye tugahumurizwa Imana ishimwe Imana yacira akora ndayishimye yanyijije kuroga nari umurozi nakoraga abana b'abanyeshuri mu mutwe umwana nkamutonga amagambo ubwenge bwe nkabutwara yabaguwa mbere nkamugira uwanyuma mwekunde bagurutse ubumfite ubuhamya bwinshi nagiye mvuga ngo abutwara amasaha 8 ariko ubu bugeze mu masaha nka 12 mfite ubuhamya natanga amasaha 12 umpaye umwanya nkavuga ikintu singisubiremo ndashima Yesu ujye uducunda dushakamo amavuta y'ubuhamya mama yarasenze reka mbabwire ku buhamya bwanje navukiye mu rugo rwa Gikristo namenye ubwanjye nsanga iwacu bakijijwe papa ari umukuru w'itorero mama ari umudiakoni
Satana nkura mu muryango w'abana 10 ndi umwana wa gatanu kuri papa na mama antwaza ico gitugu mama arasenga amava banka abankayene police zirafunga zigera ku rwego bangesaga kuri station nanga ubafungira kwa gati tu uyu mu mutu vana imbere tubona atari muzima none se ikintu tumufungiye uyu munsi ejo nico bamugarurira byari byararangiye nari narapfuye mpagaze ariko mama yasenga imana ikamubwira ngo rusi we mama wanje yitwa Kimani za nyerusi aracari na papa wanje yitwa ndigize nja mvuka mu karere ka Musanze intara n'amajyaruguru mu murenge wa kiwa mu murenge wa Nyange mu kagari ka Civugiza mu mudugudu wa Mugwataho niho mvuka ndabizara abantu bankurikiye mvukaho ariko ndashima Yesu ko namajije kumwakira nk'umwami n'umukiza akaba yarampinduriye amateka mvukiro dobari we ni kure na hantu kwa makire ni mu rugo rusuzuguritse ndashima Yesu gutanga agaciro ndashima Yesu usezeranya gasohoza reka mbivuge Imana ikabwira mama ngo nzamuha agakiza nzayayo n'ukuri ikabwira mama ngo nzaha peni n'agakiza Imana yigeze kubasura basinziriye ngo ibwira mama iramubwira iti gusenga kwawe kwarumvishwe nawe gusenga kwawe Imana yarakumvishe Imana yaduhaye amatwi yumva na yirumva we Imana yaduhaye umuntu uvuga na yiravuga Imana yaduhaye amasereba na yirareba Imana yakirakora nge nyifite icyizere ibwira mama ati nzamuha agakiza iramubwira iti kandi azavuga ubutumwa abantu bazihana ubu ni njye uri mu bantu basengera bafite ibintu bikomeye ibyifuzo ibibazo ndagira ngo nkubwire ngo numpamagara kuko ari cyo navuganye n'Imana ufite icyifuzo ntaga naje kwiyamamaza ubwo naje kwamamaza Yesu kuko twe turutumana duto nuramuka ufite icyifuzo kigukomereye uzampamagare tuzasenga rero Yesu yarabikoze ibyo yabwiye mama yarabishohoje itarabeshe mama nawe ntaga izakubesha iyatabaye mama wanje nawe izagutaba iya ntabaye nawe izagutabara birashoboka nshuti yanjye kunkurikiranye ufite umwana wakunaniye nkuko nari narananiranye humura haracari ibyiringiro igiti naho catemwa ijambo ryarambwiye ngo tizongera gishibuka birashoboka kunkurikiranye umugabo yarakunaniye ariko ndakubwiye ngo humura hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana Imana yacira cyakora yirambuye ukuboko nta uguhina yikinze nta muntu kingura kandi niyo yakinguye nta wakinga ihabwe icyubahiro kuko ari umukozi w'umuhanga data wa twese ni utwara abatware Imana yacira yoboye Imana yacira tegetse yivuze biraba kandi itegetse birakomera irashoboye ku bantu munkurikiranye ndabizi mujye munyihanganira ndavuga nyine kuko na kera nashiraga isoni narinzi kuraza abagabo n'abanyina abagore nk'abaraza na base nashiraga isoni naratukanaga nakumva bidahagije abanyibuka nakoraga ku muhogo gutya nkagukoronka nashiraga isoni umuntu nkamutuka akiruka yihungura ibitutsi akavuga ati we ati bitutsumenza bingiyeho akiruka yihungura ibitutsi ariko akanwa kashiraga isoni karimo kuvuga Imana amaboko yateranaga makofe uyu munsi ari kugenda na Bibiliya Imana yacira shoboye amaguru yararaga mu marimbi nigeze kuba ubamya ko nibaga imisaraba aregana ari umukozi w'abarozi nakoreraga abarozi nkuko wakoresha umukozi mu rugo nanga muri biro nakoreraga abarozi nkarara ngenda n'ibimisaraba yo kubituro nyishiriye abayintumye ariko uyu munsi amaguru yararaga mu marimbi ubu ngubu ari kurira imisozi ari kugenda naha nahageze agiye gukorera Imana Imana icyubahiro ujye uhindura amateka abantu bagahindura amagambo ndagushimye ndabyibuka kwampaye agakiza narindushe nazingiraga abakobwa iwabo niyo wabaguri mwiza usa na Bikira Mariya bakakumpaho misiyo ngasanga utari tonza amaraso ya Yesu narakurogaga nkakuzinga ukazapfa ntawongeye kukubaza izina ariko Yesu ni urengera abantu Yesu ni utabara reka nkubwire wowe bazinze umaze imyaka ufite umaze iyo myaka urukubara Yesu wacu ntago akora ngo korere mu kavuyo reka nkubwire wari ukuvuga ngo mbese bizagenda bite nta kindi cyakurengera bari bakuyoboye y'abapfumu ariko reka nkubwire dufite umupfumu Yesu Kristo utuye mu gihugu cyo mu ijuru iyi Imana yakubakiye nta wagusenyera iyi Imana yavuze ngo baho wabaho reka nkubwire iby'abapfu biribwa n'abapfumu nzagaruka nzabihera ubuhamya bw'ukuntu natangiye kujya kuraguza nangase guca inzaratsi mfite imyaka 16.
hajya kuraguza ariko ibigirwa mana n'ubusa imana rurema ni ikomeye gusa ndatangaje ndi hano kuri yicano harago abanyabyaha banze kubireka bicare bazi ko bice hejuru y'umuriro hago abari gucinzaratsi bicare bazi ko bice hejuru y'umuriro mbwire wewe wa mudamu unkurikiranye wagiye kumupfumu wiyita umuvuzi akakubwira ngo numukozi w'imana nyamara reka nkubwire ibitukuye byose si inyama reka nkubwire ibyera byose si amata reka nkubwire ibishashagirana byose si zahabu kankubwire ko inyoni zose atari inyanya reka nkubwire ngo usibye Yesu wenyine wakurengera nta wundi wakurengera atakurengeye na wakurengera kankubwire ndabiza urukundeba wagiye ahantu baguha umuti baragutegeka ngo uzasonga ubugari numara gusonga ubugari ndi mu mwuka w'imana kuko abimbwiye nicaye ahangaha ngo ubuteka ari mu gitondo utangurana umugabo kukuzi kabukunda agiye kujya ku kazi ngo nurangiza ubushire mu mwanya wawe wibanga ngo ureke buhoreho gato oya barakubwiye ngo uzabusonge none ufata kabego gato kakandi ushobora gufata ugakoza mu isozi ngo karaze mu mwanya wawe wibanga ngo mu gitondo usonge ubundi kakandi warajemo ngo uhite ugira gute uhite ugaterera muri kakandi ngo barakubwira ngo azagukunda barakubwira ngo rwari rusenyutse ntiruzasenyuka ariko reka nkubwire uri umurozi ntawutaniye nawe Imana irambwiye ngo ibyo wakoze nutihana izaguhana Imana irambwiye ngo nutihana izaguhana ngo haryo ngo babyita reka mbivuga mu kinyarwanda njya numva wahaye umugabo wawe indara mabuno ariko Imana irambwiye ngo ibyo wakoze iraje kukwanika ndetse rurasenyutse uzihana ruko umva uzubakirwa urwo rugo rwawe ruko wihani urwo rugo ruzubakwa ariko wihani ushaka wazasanga umukozi w'Imana aho waba uri hose ukamubwira uti nsengera ukakimwaturira ubundi abakozi b'Imana batavangiye tubaturimva uko imva bayihambamo uwo bahambye ntagaruke niko ibyo mutubwiye tubigumana kandi nge ndi umunyebanga ndabizi ngiyiziho niyo utansanga urebe nundi nubwo bibiri iri kutubwira ngo wizere umwana w'umuntu avumwe ariko we mumenera ibanga bimubwire nakuvuga uwo muvumu uzakujyaho agusabira Imana imbabazi kandi nawe uramutse upfukamye ukabisabira imbabazi upfukamye Imana yakubabarira nanje yarambabariye nari ngize ngo nkurondore ariko reka nkubwire mbere yuko mbikurondora nawe ufite umurondoza umutima wawe umaze iminsi warabujijwe amahoro nico kintu wakoze saba Yesu imbabazi akubabarira data twese atugirie neza nanjye yarambabariye yambabariye ibyaha narogaga imirima kutera nageraga mu murimo wari kuzeza imifuka 10 y'ibirayi nkawuroga ukeza ibiro bitarenze 50 narogaga ibishimbo nakoraga mu gihuriro ndagira ngo umuntu wese mubwire ko ibyiciro byose by'ubugome nanga byo gukorera satani nabiciyemo nakoraga mu bishimbo gutya mu gapfunsi aho umuntu yejeje ari guhura bya bishimbo nkozemo nkabisubizamo ibishimbo nkabitonga amagambo nkabyabura wari gosora imifuka ibiruka gosora ibiro byinshi 20 umuririmbyi wa 204 yuzuye umwuka aravuga ngo kwa kingabo za satani zirakomeye aravuga ngo tudafite umwami Yesu izi ngabo zaduhindura ariko aravuga ngo twebwe abakurikiye umucunguzi haleluya ngo tumutumbire twizeye ubutware aravuga ati ndaje nimukomere ko ndi kumwe namwe ninde wabashobora uri kumwe na Yesu ntacu umurozi yagutwara uri kumwe na Yesu uzahinga weze narogaga abantu ariko arabona ajyaga kuroga ntibyemere nabaza imana acu kuko Imana ni nyinshi ariko Imana twakurikira iri hejuru y'amajuru irenze izindi mana twabazaga Imana zacu iyo twarogaga umuntu ibyo tumureroze nibimufate Imana zacu zikatubwira ngo uri afite Imana yo hejuru Imana yo hejuru iri hejuru y'izindi mana rero nawe hari ubwoko butarogeka umaze iminsi ugambirira kumwica ngo kugira usigarana amazu n'amasambu ariko reka nkubwire Bibiliya ibimbwira neza yuko wanga mwene se wese ari umwicanyi ari weho wanga mwene so ari nawe ugambirira kumwica icaha nicaye imbere y'Imana reka nkubwire ngo agarukira aho ugeze kuko ubugingo ni ikinege ntiwakora ibyaha ngo ugeze ahanjye kuba witeka nibwo bwenge Imana y'amahoro ibagirire neza Yesu amagambo yari yansize ku mutima nayo ningaruka nzabaha ubuhamya ico gihe njya kuraguza ku mupaka w'u Rwanda n'Ubugande natwaraga ihene y'ibara rimwe nkayitwara icumwe rucanyuma cy'ukwezi ariko wa gatandatu ihene yarananirwaga nkayikubita ku bitugu Yesu we wandokoye nari mpfuye rubi nabyukaga saa 10 z'ijoro butaraca nkagenda bazi mu majyaruguru umuhanda wa Gahunga Rugarama nkamanuka naho mu Rugarama ku isoko abankurikiye mwazi murahabona nagera ku ngezi ngatega ubwato n'ihene yari yarantegetse kuzajya nyimushi
kabiri cyumweru cyanyuma cy'ukwezi ari kuwa gatandatu. Dawidi aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, nkuramburiye amaboko papa, nkuramburiye amaboko, muririmbye uzo umwuka aravuga ngo wankunze ndakwiriye, umpa agakiza ku buntu nta kiguzi nguhaye. Yesu uri umugabo, nta kintu kizambuza kugukorera. Imana yacira ababarira, nawe nabikubwiraga kugira wumve ko nanjye yambabariye. Garukiraho kuba Uwiteka nibwo bwenge. Nari umurozi uroga bacuruzi, nkaguhereza inoti ya bitanu ariko murabyumva yari misiyo. Mbese nimba narakoreye Satani nshishikaye, kubera iki muri kuncecekesha? Hari abantu bigeze guhamagara ndabyibuka ngo bambonye kuri cano bwari bwo bwa mbere, ngo batangira guhamagara babwira umuntu ntiriwe mvuga izina, ngo uwo mugore yaraguye, ngo uwo mugore ni imvangirwa, bavuga amagambo menshi. Ariko ndabizi ko na Yesu batamwemeye, kandi reka mbabwire, muririmbyuze umwuka aravuga ngo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Ngire wowe ufitanye nanje urubanza, nta sambu twadikanyije, nta nubwo nigeze nkwambura. Ufite urubanza kuri Penina, wowe ushobora kubunza mwishusho ya kera, ariko ndi Penina wabatuwe, ntago nkiri Penina wa kera. Uyu munsi rero ndakomeje kukubwiza ukuri ko njyewe nkurikiye Yesu. Ndashaka kukubwiza ukuri yuko ari we ndangamiye. Ndashaka kukubwira ngo urinde, kuko ariko ijambo ryambwiye wowe ucira mwene se urubanza. Urubanza ucira abandi nawe uzarucirwa. Akebu bagere ramo wenda reka niveho nje no kubandi na uzakagererwamo. Kandi reka mbabwire, wowe washize urukundo wararugiraga, ijambo ryarambiye ngo naho twavuga indimi nkiza abantu niza bamarayika, tudafite urukundo ntacho byaba bimaze. Nagiye numva amajwi ambwira ko nzapfa ntacho nimariye, ariko ndashima Yesu ko arahangejeje. Nagiye numva amajwi benshi anyibwirira nayo bantumagaho ambwira yuko nje wibyanje bisaba bibi, ariko ndashima Yesu genda nkura mu bwiza ncira mu bundi. Nagiye nje numva amajwi andi mu bwanje ambwira ko hari bitazashoboka, ariko Imana ishimwe ko bidashobokera twebwe abantu, ku Mana yo bishoboka. Imana yampa agakiza rero, inkiza ubwo businzi, inkiza uburaya, inkiza kuroga abana b'abanyeshuri, inkiza gusenya ingo, Imana inkiza kurara mu marimbi, Imana inkiza kujya kuraguza. Mw'abantu b'Imana ngo Imana yambabariye ibyaha byinshi, nsubiyemo kenshi cyane ko nta muntu itababarira. Yesu abampera umugisha rero. Murakoze ijambo, murakomeza kuzirikana Abaroma 13 umurongo wa 11, titire y'ijambo iravuze ngo nukuba maso. Komeza ube maso zanjye so bya bindi umwuka yakubujije ubireke, ubundi bindi Yesu azabiguha. Ijambo ryaravuze ngo dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose tuzabyongererwa. Murakoze. Yesu abahereza umugisha. Nde evangeliste Penina nyine nkuko nabibwiye, kandi umuntu wese uzakurikirana ubu buhamya buzagiraho bugukura bugere naho bukugeza. Reka dusenge Imana. Mana data wa twese wo mu ijuru, turagushimye kandi turaguhimbaje, turongeye tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ineza yawe itagihwema kutubonekaho. Ujye uturinda tutarabo kurindwa, narindi kuri yicano nari nongeye gutanga ubuhamya bw'imirimo n'ibitangaza wakoze n'ibyo wankoreye. Ndacagushima, ndacakuramburiye amaboko, ndacagufitiye icyizere. Nyemerera rero, nari naguhamagaye ntangira ndavuga ngo uzubane natwe. Hari benshi bajya bagambirira ingibi ariko ntibabashe kubigeraho, ariko kubwo umugambi ufite ku bantu twebwe uba wadushoboje. Umugabo unkurikiye, umumama unkurikiye, umusore unkurikiye, umukobwa unkurikiye, umuntu wese wumva ubu buhamya bwe guca mu gutwi kumwe ngo buhinguke mukundi, ahubwo bushinga imizi mu mutima, bizabera umuntu wese urwego, buzamubera impamba, buzamubera agakiza kazamugeza mu bwami bwawe. Urakoze. Nanjye unyongerere kuko ndagabanyukiwe. Zandinde kugwa isari, zandinde gucogora, zandinde kuvangirwa Mana, niwe ho mbyisabiye. Uzandinde kuvangira abandi, uzampe n'iherezo ryiza. Urakoze kukubyumvise. Abatari bahindutse bahinduke, indayo zihagakiza Mana data wa twese. Abasinzi uzabigaragarize, kandi nsengeye abantu bankurikiranye bafite ibyifuzo by'imiryango idakizwa, ujye utanga agakiza nabivuze. Ndabasengeye bahabwa agakiza, nsengeye abashomeri bahakazi, nsengeye abashonje bagaburire, nsengeye abafite intambara mu kazi barwanirire, nsengeye ikihugu cacu, abayobozi natwe abayoborwa, kugira ngo utange umutekano, utange ubwenge buturutse mu ijuru. Muntu wese ugushikamishijeho umutima uzamurinda abamahoro masa. Urakoze rero kukubyumvishe. Icubahiro ni cawe. Muntu wese umuzamurira ibendera, uyu muntu ufite ideni rikomeye, ijwi riranyongoreye, aba ari wowe uzamwishurira. Kandi abagore batwite uzajya ubahakururutsa amahoro, umuntu wese umuremera ishimwe. Urakoze kukubyumvise. Icubahiro ni cawe, mu izina rya Yesu. Amen.